ari kubundi ubujura bwiki None se bimeze bite ubujura bumeze bute ese mwese ko muvugize ngo murambiga ubujura mwese mwari Se pa possible muzibe Yesu burumuntu wese navuge ikibazo cye cyangwa nimba atari ibyo inama nyisubike izabigiye mfite ikibazo ejo bone nanitse inkweto tsanga bazijyanye ubu ngira ipanara imwe ariko namo panara yandi naguze ubu ngubu na ga telefone kanje ubu nsigaranya gato itachi barajyanye ubu numufuka w'ibishyimbo barawujyanye bose ubwo bujura njye urumva oya mudu naho rwose gerageza urebe ikibazo dugudu mfite ikibazo ejo bundi nanitse imyenda namesha amakarito n'amasukiye byose byaragiye agasafurana nashyize ku makara ngo neke byose byaragiye se mudu ubwo koko ubwo bujura bwo buratworoheye gira uko tugenza kugira ngo utuhe ubutabera ngiye sinabivuga ngo mbirangize imyenda y'umwana wanjye bayimazeho ndanika kenda bakanura nahuye ibishyimbo nsize hariya ngiye mu nzu nje nsanga barikoreye ibintu byose inkweto z'umwana wanjye umva ubu ngubu rwose nta kindi uri butubwira hari ngira ngo nawe ubifite mu ruha ibintu birantangaza injiji zirahanga Yesu umbwira uko abantu bibwa bahora bibwa nago bazikirindira urugo nje nani kintu bandwaye bajyana inshuti n'abajura ahubwo nje wagondana akazi shati horere wakubwira ubukene badutesha umva mama Kelia nawe turatwenda twa dushaje twaza no kwira umwana bomba clap twa dushaje turatuntu twawe mana yanjye badutwibye gute bishaje nyine wabonye ute ko bishaje ashwida nge ndi ntungane no mwijuru barabizi ushaka kunshinza ubujura ugiye kumera nka mutani sera ngo baramwibye rwanda bazi kwiba kariso kisa imihore bamwibye na za pape gisi kandi kariso harimo ibyari byaracupiye ewe yari imyanda baragukijije cyakora da ufite n'uruguru runini ketsi wajye ukuramo butatu Yesu! Mwami mbisafi. Mbisafi azirangiro sawati jajwe kufumarishi. Ayo goro bandu. Ali mimi ayo ngi jumbi ni jiniki. Chango ni wewe wanyi. Mba mshaku nchinzu ujura. Ndiye ndu umujura. Mbisa sikona wano wago wabuka kovibu. Yesu mga utazi kuchunguru gorgwe. Aziko aza achunjiru kwa nandu rugorgwe. Mga wari ibujira. Vivu jichisira. Sibuka upana rugubu dirisha. Ari hari mama turosho wajana ingi. No. Mkaisu ya mga ukosu mga wakure. Burimi cyo rite ewe ni ndansa ese ko numva mwese muvuga yuko babibye ubwo umujura turamenya arindi iki ngewe ikibazo muduko yego uwatwibye ngenda mukekeke ah uwo muntu rwose ngenda umva naramubonye ho byari nijoro gusa naramwibukanganye anyihisha mukunda neza ndakeka kandi ku ruhande hariya no umutekano umuturanyi wawe se ikinyemeza neza n'imyenda ngiyewe nari nanitse ubu ngubu cyakubwira ko ubu ngubu yisa niyo yambaye ni nacyo kintu kinyemeza ko neza ari we waba uri kutubuza umutekano Hey, none se umujura ashobora kuba ari muri twebwe? No. Yesu! Reka da. None se uwo mukeka muri twebwe ko turi hano twese? Yaba arinde? Bibiba. Uburangare bwanyu n'ubujije. Ese ubundi babibabate. Genda cyeka na wanyibye. Ngiye kubeshya nabwo ko ari wanyibye. Ndera n'Imanire, nera nk'Imana. Kandi wambaye inkweto z'umugabo wanjye. Yesu! Wambaye inkweto ngenda bizi ko ari z'umugabo wanjye. Inkweto zirasa ku isoko. Zisa gute se ndazizi? Zirasa. Inkweto zirasa ku isoko. Ubundi se, wowe ko bagukekakeka ko nta wundi bakekaketse hano, ubundi witwa nde? Mu mudugudu wanjye sinari nsanzwe nanakuzimo. Ubundi witwa nde? Witwa nde? Njye nitwa Degemu Mwivu. Ngo Degemu? Ko mbona mu baturage nabaruye hano bose na Degemu mbonamo icyo kizina ni nabwo bwa mbere nyumvishe
icyo kizirani n'ikibiraro wasanga ari cyo wakoreshaga muri ya mitwe y'iterabwoba cyangwa sha iriya myenda niyanjye yambaye ahubwo nambabara agire vuba akuremo iriya myenda yanjye ndagenda nyitahanye yari amenze Wabimenye nawe wakorera amafaranga kuri YouTube twe tugufasha kubona amafaranga ndetse no kubona subscribe mu gihe cy'icyumweru kimwe cyonyine ndetse waba ukeneye kubona subscribe 1000 ndetse n'amasaha 4000 byose turabigufasha kugira ngo ubibone ndetse ukeneye kuzamura YouTube channel yawe ukayizamura ikaba monetize mu minsi 28 na ukaprayinga ukabona amadolari mu munsi umwe ibyo byose turabigukorera kandi kugira ngo YouTube guhembe ndetse ugomba kuba ufite subscribe 1000 amasaha 4000 ndetse channel yawe ikaba itaramara umwaka uya uyikretinze niyo mpamvu twe tutanga service nyinshi zitandukanye kuri YouTube kandi ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0804 13 23 23 cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp kuri izo nomero turabakunda cyane niba ukeneye kurikira amavideo yacu jya kuri Technology TV official kore subscribe turabakunda Message DVD Technology TV Official Kora Subscribe